makuru n'ibitangazamakuru none ariko turushaho kuyasesengura. Se abantu umuntu atibwiriza no kwishyura ibyo asabwa muri uwo muryango mukuru. N'u Burundi nabonye hari amadeni ngo Rwanda rwagiye ru. Ese Kongo yahise yishyurayo? Nayo iracyafite ibibazo Kongo ariko nta nubwo yiyumvamo East Africa. Kuva kuwa mbere kugeza kuwa gatanu kuri Primo Media Rwanda. Mu ivuriro Ever Life nahivurije umwijima, mivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye. Bankoraho riraka, n'abahanga pe. Nyuma yo kugira ikibazo cy'imisemburo mike, bandangiye ivuriro Ever Life ndarigana baramfasha, icyo kibazo kirakemuka. Nyuma naje kujyana n'umubyeyi wanjye afite ikibazo cya hypertension, ubu ngubu ni muzima. Nashishikariza abantu bafite ibibazo by'imisemburo bigatuma batabyara, bigatuma imihango yabo itaza neza nk'uko bikwiye, kuba mwagana ivuriro Ever Life bakabafasha. Murakoze cyane. Ivuriro Ever Life rikorera Nyabugogo rimaze kuba ubukombe mu Rwanda no hanze yarwo mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini, poudre cyangwa liquide. Hari abadogiteri batandukanye bagufasha, kandi icyiza ni uko aho waba uherereye hose ku isi imiti yakugeraho, cyane ko bakorana na DHL. Mu ndwara bavura twavugamo nk'iz'imyororokere zose, kurangiza vuba no kubura ubushake, indwara zifata abadamu zose, igwingira ry'igitsina, indwara nk'umwijima, diyabete, amara, igifu, asima. Abifuza kuva ku biyobyabwenge nabo barabafasha. Ku bindi bisobanuro wahamagara cyangwa ukandikira muganga Ever Life, icyizere cy'ubuzima. Kongiye kubasuhuza, turabifuriza kugira ibihe byiza abadukurikiye. Twizere ko wa gatanu mutagatifu wagenze neza no kuri Rashid. Yego. Wa gatanu wagenze neza, bya mutagatifu ntabyo nzi. Wa gatanu wari mwiza. Yes. Bya mutagatifu byo ni ibindi. Harya no kuwa mbere ubu ni konje. Kwa iyi ngiyi ntago ari ntuza. Ntago ari weekend, ari vacance. Ariko ni ibintu biba buri mwaka ngira ngo abantu baba bizi. Amatariki wa gatanu mutagatifu wa mbere wa Noheli. Ngayo nguko, nizere ko aho muri mu miryango abatagiye mu mirimo nkatwe twaje mwagize umunsi mwiza, abandi badukurikira bari mu bihugu bitandukanye namwe. Twizere ko mwagize umunsi mwiza muri rusange. Tugiye kuganira ku makuru yavuzwe none. Nubwo haba ari konje ariko ibaba muri wino nta konje hari. Ubundi abanyamakuru babita nk'abantu bafasha abantu kuruhuka. Ubundi kuko iyo abantu baruhutse baba bakwiye gusoma, baba bakwiye kureba televiziyo no kumva iradiyo. Icyo kiba cyane baruhuye. Hari abantu batajya aha niho abantu baba bakwiye, nibwo abanyamakuru bakwiye gukora cyane. Yego. Kuko nibwo abantu bafite umwanya wo kubyumva no kubisoma. Hari umunsi ngo iya mbere z'ukwa gatanu. Umunsi w'abakozi. N'umurimo. Uriya munsi ni ngombwa gutanga konje cyangwa ni ngombwa gukora? Ubundi se aba ari konje? Aba ari konje? Ntuzi uko bayitanga se? Labor Day. Nari nzi uko bizihiza nka biriya byo ku munsi w'abagore, ariko aba atari konje. Ni konje barayitanga. Naravuze nti niba ari umunsi w'umurimo wo kwizihiza umurimo, ahubwo tujye tuwizihiza turi ku murimo. Aya abakozi bagakwiye guhora bakaganira bakareba ibibabangamiye. Baganira iki se ku mushahara fatizo? Byanze baraganira iki kintu? Aya ibibazo se ni imishahara fatizo gusa? Ikibazo umushahara musaza ko aricyo kibazo gikomeye. Mu kazi bakareba ibidatuma batanga umusaruro. Harya umushahara fatizo ngo byaheze muri byaranze kabisa. Banka neza aherutse kuvuga ngo byaheze kwa minisitiri w'intebe, ngo minisitiri w'umurimo we ngo yararikoze. Yategeko ngo riragoye cyane, sintekereza ko bazapfa no kurisinya. Kuba bashaka kurisinya ugasanga nk'umukozi wagukoreraga mu rugo bibaye byubahirijwe, utangiye nko kumuhemba ibihumbi 300. Oya, hari n'abashoramari hano mu Rwanda baza kuhashora kuba bazi ko nyine reba iri cheap. Iri cheap. Uzamuye rero, kandi ikindi nanone kuzana umushahara fatizo mu gihugu, ubushomeri bukiri bwinshi. Na sinzi ko nisi kibazo ni ugukomeza kubaho turi igihugu kigendera ku mategeko, itegeko ry'umurimo n'umushahara fatizo rita bite? Ibyo ni bya za sendika z'abakozi zirwane nabyo, ariko iyo urebye ubona hari ibintu byinshi bituma n'abakwiye kurisohora bifata. Kuko bizatuma bigera ryaba rihari, byafasha byinshi umukozi uhabwa akazi arushoboye arugize gute. Ariko abashomeri nabwo bwahita ubwo byongera ikindi kibo. Soriya tegeko riragoranye ariko rirakwiriye. Ariko ku bakozi ho rirakwiriye ijana ku ijana. Yeah. Yewe, kumvikana n'umukozi n'umukoresha amafaranga nta kintu mushingiyeho. Biragoye. Ahamagara kubwira ati ndaguhaya.
ari bibazo. Ya. Reka turebe amakuru yavuzwe none umucamanza mu rukiko rw'ubujurire mu Rwanda yanze kwakira ikirego cya Niyonsenga Gidone uzwi nka Cyuma Hasani ategeka ko igihano cy'igifungo cy'imyaka 7 yahanishijwe muri gereza kigumu ko kiri. Turaza kureba muri make uko byifashe. Turaza no kujya mu Bubiligi hari umunyarwanda wabaye ministri w'ubutabera yitwa Mbonampeka. Uyu mugabo rero ejo yatawe muri yombi Stanislas Mbonampeka yatawe muri yombi mu gihugu cy'u Bubiligi ku ruhare ashinjwa muri genocide yakorewe abatutsi. Turagaruka kuri iyi nkuru nayo mu gihe turi no mu bihe byegereza kwibuka ku nshuro ya 30 genocide yakorewe abatutsi. Turaza no kureba Loni irashaka guca umuvuno wo kubuza Ubwongereza kohereza abimukira mu Rwanda. Ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku mpunzi HCR yakamejeje rwo Bwongereza ati ibyo bintu murimo ko ntago tubyemera. Monisco rero yakuye ingabo mu bice byafashwe na M23 turaje ubwo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Turebe n'amakuru ari kuvugwa yo nko kuba bamwe mu Rwanda shyaka ba PPRD rya Joseph Kabila bakomeje kwiyunga kuri AFC na M23. Muri Uganda hari saga hagati y'ishyaka rya yungirije Bobi Wine witwa Matias Mpunga Puga y'umugabo yamwirukanye. Yes, ya Margaret turaza kubigarukaho. Ngibyo muri make turaza no kujya hanze y'u Rwanda tureba amakuru ariyo ariko cyane cyane urukiko rukuru rw'umuryango w'abibumbye rwategetse Israel kureka imfashanyo ikinjira muri Gaza. Ubushize twaze tubivugaho uburyo bayimanura mu ndege bamwe bakanahasiga ubuzima abantu baranabikritika cyane. Se bayitegetse bigatanga agahenge cyo kuvuga ngo ushaka uburyo. Ufite urumva uru n'urukiko rwa Roni. Roni ubwayo yategetse agahenge Israel irakanga. None se urukiko rwa Roni nirwo none uri witegeke bigakorwa. Turabiza kubireba. Ariko byose nta gisubizo kirambye. Ntacyo, ntacyo vrema. Elia uramuzi? Korea Automobile hayito. Yego, tujya twumva abantu bavuga ngo imodoka z'ubuzikoranye ikoranabuhanga. Cyane. Ubundi ni iri ikoranabuhanga. Nikaza ritubwire. Tujya tubona nk'iyo umuntu ari mu modoka ukabona imbere hari ikintu kimeze nka screen. Hari n'igihe gifite sensor wasubira inyuma ugiye nko kugonga ikintu. Sensor ikaba yayihagarika. Ikakubwira ngo urimo urasatira, urasatiriye cyane hagarara agira gutya. Cyangwa irimo kamera ureba aho inyuma yawe neza. Ya, utiri ureba muri retroviseur ukarebera hari imbere. Voilà. Ikoranabuhanga z'imodoka zikoranabuhanga zitandukanye n'iz'imodoka dusanzwe tumenyere. Twumva ngo imodoka ni automatic. Ubundi ikintu kiri automatic cyakabaye cyitwara. Kanda telekomande ikiza. Kubera iki ibi bintu babyita automatic kandi cyangwa automatic n'uyitwaye. Aya automatic ni uburyo itwarwamo uba bworoheje ugereranyije n'ubusanzwe. Yego. Ubwo rero nibyo twifuza kumenya izi ikoranabuhanga riri mu modoka ni ikoranabuhanga nyabakinirihe. Tukazagenda twifashisha Korea Automobile High Technology badusobanurira ikoranabuhanga riri mu modoka dutunze kuko hari nk'igihe usanga no muri iyo taburo yawe handitsemo nkuru uri mutumva. Hari imodoka y'umushuti imperutse kujyamo mbona hajemo igishinwa. Tumaze ubu ira taburo rikumva iki byikubwira ati reka byarananiye no kubihindura. Eliya mwiriwe neza. Mwiriwe. Muraho muri Korea Automobile. Yego turaho na mahoro. Ye twari turi mu kiganiro na Rashidi turavuga tutese izi modoka twirirwa tuvuga ngo zikoranye ikoranabuhanga namwe mukabisubiramo kenshi ubundi ni irihe koranabuhanga rikora rite ikoranabuhanga riri mu modoka ni irihe mbere na mbere? Yego. Imodoka ikekwa imodoka igira ikoranabuhanga ariyo mpamvu ujya wumva ko imodoka ziri elektronike otomatike ukumva baravuga ko imodoka zifite sensors. Nibyo koko imodoka nayo ifite ikoranabuhanga mu rwego rwo gufasha umuntu cyangwa kunganira umuntu mu kubasha kuyitwara no mu mikorere yayo. Yego. Mu ikoranabuhanga ifite rero harimo ikoranabuhanga riyifasha mu buryo bwa kontorori ya feri. Ikagira ikoranabuhanga riyifasha mu buryo bwa konsomasiyo uburyo ibasha kujera ibyo ikoresha ikuramo imbaraga. Ikagira ikoranabuhanga ribasha kuyifasha mu buryo bwo guproteja ikirere kurinda ihumana ry'ikirere.
ifite ikoranabuhanga riyifasha mu buryo bwo gucana amatara imodoka ziba zigenda ahantu ikirere gishobora guhinduka utabiteganije amatara akaba ashobora gukora mu buryo buri automatique imodoka igira ikoranabuhanga rifasha mu kurinda impanuka nk'igihe umuntu agonze cyangwa se imodoka ikoze agisida mu bundi buryo ikoranabuhanga rifasha mu guhita habaho komande yihuse bitavuye ku cyemezo cy'uyitwaye iryo koranabuhanga rero ryashyizwe mu modoka kuko umuntu ashobora gutinda gutekereza cyangwa gufata icyemezo habaho uburyo ki bafata imodoka bayishyiramo amakompiyuta agomba gukontorora no gutanga komande byihuse kugira ngo habeho ukuporoteja umuntu utwaye imodoka cyangwa n'imodoka muri rusange. Ubwo nibyo bya airbag wenda? Airbag numba ni ikoranabuhanga rishinzwe gukora mu gihe cy'impanuka kugira ngo habeho gutabara ubuzima bw'umuntu cyangwa kumurinda kugira contact n'ibyuma bishobora kumwangiza. Reka ryo tuvugaho wenda ni naryo isoreje hari cyangwa hari irindi koranabuhanga riba mu modoka utari amakoranabuhanga yo mu modoka yo ni menshi hari ikoranabuhanga rifasha umuntu kuregera pozisiyo uburyo agomba kwicara urabizi ko hari nk'imodoka ukingura intebe ikisubiza inyuma wakwicara ikongera ikisubiza imbere wowe utabikoze urumva byose ni ikoranabuhanga riri mu modoka rifasha umuntu kugira ngo abashe gutwara imodoka neza hari n'ikoranabuhanga rifasha mu buryo bwo gukata kumezira amahangere kugira ngo umuntu ataba yakata akarengera cyangwa se agakata nabi akaba yagonga ibyo byose ni tekinoloji zesitaye mu modoka kuzivugaho no kuzirambura ni ibintu ni igihe kinini asaba abantu ko bicara umwanya munini bagatega amatwi ariko dushobora kugenda tuvuga rimwe ku rindi niko nk'uwo wabyumva yagenda asobanukirwa neza tekinoloji igize ikinyabiziga. Nari mvuze airbag kuki buri gihe wa mugani mu modoka zifite ubwo buryo iyo umuntu akoze impanuka biri otomatike ko ihita imuproteja bigenda bite? Aha nkuko nari mbivuzeho mu kanya gato gashize ndi kukubwira ko umuntu ubwe ashobora gutinda gufata icyemezo ashobora gutinda gutekereza ku cyo gukora yanagitekereza agatinda guhita afata icyemezo niyo mpamvu bestaye iyo sisitemu ya airbag mu modoka kuko imodoka ikora agisida itunguranye umuntu aba yari ari kugenda nk'imodoka wenda ikamucika akaba agonze ikintu cyangwa se undi muntu utwaye nabi wowe ushobora kuba waramutse neza ugenda neza ariko umuntu utwaye nabi wenda yasinze cyangwa yabuze feri akaza akagukubita urumva ko n'impanuka ibaye itunguranye ntago wowe ushobora kuba wari watekereje uvuge ngo ninza kuza kugonga ndi buze kuza gukomanda sisiteme iri bumporoteje niyo mpamvu ibyo babitegetse kompiyuta imodoka igira icyo bita ECU. ECU ni electronic control module iba mu modoka ni ukuvuga ngo ni nk'ubwonko bw'imodoka hanyuma ikagira icyo bita za sensors ndetse n'andi makompiyuta yandi agenda yifasha tuvuga nka kompiyuta ikontorora iby'imihindagurikire y'amavitensi amasensa nayo abikontorora ariko nge ndagaruka ubwo kuri kompiyuta icyo bita airbag module ni agakompiyuta gashinzwe gukurikirana igihe icyo ari cyo cyose habaye impanuka kugira ngo hite habaho komande yihuse iri rapide mu buryo bwo kugira ngo bwa bufuka bushinzwe guhaga umwuka uhita uporoteje umuntu kugira ngo atikubita nko ku cyuma cy'imodoka bihite bikora imodoka igira izo bita impact sensors ziba imbere ku buryo iyo imodoka ikubise ku kintu bitunguranye icyo gihe zihita zihutisha amakuru mu buryo bwihuse bikihutira kujya muri ya airbag control module nayo ikemforoma computer y'imodoka ya main ECU ariho haza guhita habaho command iri rapide ku buryo imikandara igomba guhita iboroka hanyuma ndetse na wa mufuka wa airbag ugahita upompa umwuka nuvuga ngo hagahita hazamo umwuka wihuse ya airbag igihe umuntu ashobora kuba yashekingaga kubita nk'umutwe ku cyuma cyangwa agatuza kuri vola cyangwa mu kirahure cy'imodoka icyo gihe wa mwuka uhita ufatirana ku buryo ajya kuva ku ntebe yicayeho wa mwuka nawo wamaze gupompa ku buryo biza bikaramira agatuza k'umuntu wicaye ku modoka ibyo kandi bihita bikontaktana n'imikandara ku buryo nayo
ingufuri yayo iza gufunga umukandara ntiwongere kwirekura. Urabizi ko iyo winjiye mu modoka icyo bita sentire, iyo gikuruye gahoro kiraza ukabona kije ari nk'igishumi kirekire. Sentire rero yestaye ku buryo iyo yishikuje cyane ipana. Yego. Ibyo rero nabyo biri mu bikontrolwa n'ibyo koranabuhanga ku buryo iyo habaye agisida umuntu aho yakegutse vuba ngo agenda kupita nk'umutwe imbere, ahubwo ya mikandara ihita ifunga ikaboroka ingufuri zayo, hanyuma wa mufuka nawo ugapompamo umwuka umuntu agaheramo hagati aho ngaho. Amayabage hari na yesitaye mu bisenge by'imodoka uko ikoranabuhanga rigenda rihinduka bagenda bazesitara, hari n'iziba zesitaye mu birenge ahagana hasi. Tekinoloji uko yubatse noneho hari n'izesitaye mu ntebe ku buryo iyi modoka yibaranguye cyangwa imodoka igakupita za kompiyuta zihita zikomanda vuba vuba ku buryo ya myuka iza gutabara byihuse, wa mufuka ukihaga kugeza igihe agisida irangiriye. Ibyo rero urabona hariyo umuntu yicara imbere kuri direksiyo hamwe umuntu avugiriza ihoni, hari airbag, haba handitse airbag, niho haba harimo ako gafuka wajya ku ruhande rw'umugenzi, naho imbere ye kuri dashboard naho ubona ari ahantu hari nkane hameze neza ariko handitse airbag. Iyo witegereje mu modoka zigezweho ubona no mu nguni zayo mu bisenge nk'ahagana mu rutugu rw'umuntu naho harimo airbags. Izo rero ziba zifite computer izikontrola ndetse inazikoresha mu gihe cy'impanuka. Yego. Hanyuma wenda kumva. Nari ngiye kubaza ni aba bantu biga ibintu bya mekanike n'amashuri atandukanye hano mu Rwanda yigisha ibyo gukanika no gukora imodoka, ibi bintu aba bantu barabyiga cyangwa baracyari mu bintu bya analoge byepfi? Bashobora kubyiga ariko wenda ntibabyige mu buryo bwimbitse, ku buryo umwana ashobora kurangiza wenda yarabyize baramwigishije yabaga yarayize mu gitabo ariko atazi uko ikora. Atazi n'ikibazo ishobora kugira. Ibyo rero bigasaba nk'umwana wenda urangije kwiga kuba ashobora kubasha kwidokimenta, ariko ndatekereza ahari ko uko tekinoloji ihinduka abategura integanyanyigisho nabo barabibona, kuba bashobora kugenda bongera cyangwa bagashyiraho imfashanyigisho zijyanye n'amasisitemu agize imodoka. Icyo ndanagarukaho gato, ndasa nk'ugarukaho gato no ku bantu batunze ibinyabiziga, kuba umuntu ashobora gutunga ikinyabiziga cye akabashowa ko sisiteme ya airbag ye iri muri kondisiyo normali nta kibazo ifite, kuko uzajya kubona ubone nk'imodoka yagonze ariko ama airbag atakoze ataturitse. Yego. Kiriya ni ikibazo, airbag ni sisiteme igomba kuba ari nzima mu modoka. Umuntu wese utunze imodoka akaba azi ko sisiteme ya airbag ikora neza, kuko ni sisiteme umwanya uwo ari wo wose itabara ubuzima bwa muntu, irengera ubuzima bwa muntu. Hagaruka, hari n'amakosa akorwa n'abantu ku buryo bashobora kwangiza airbag. Hari igihe uzasanga umuntu yicaye mu modoka wenda aparitse ahantu yaryamishije intebe yamanitse amaguru nko kuri airbag cyangwa kuri vola. Burya ibishobora guturika. Cyangwa ugaparika nk'ahantu nk'umuntu akaza akiceka nko ku modoka yawe akegamaho, buryo ashobora kwegama hafi ya ya sensa igahita itanga amakuru byihuse ko habayeho nka impact ugukubita, cyangwa igasipoza mbega ko habayeho nk'impanuka, nazo zikaba zishobora guturika. Cyangwa kumwe umuntu ashyira abana mu modoka bakaza kurenga wa mwanya wabo bagomba kwicaramo bakaza imbere, we avuga ati ubwo mpagaze nta kibazo, ariko kuri abana bakinira kuri dashboard imbere buryo abana bashobora kubitaho airbag zigaturika. Ni nayo mpamvu kuko airbag yituritse iturikana imbaraga zikomeye no guhaga umwuka, niyo mpamvu buri modoka yose uzabona hariya imbere hari ahantu haba hariho amabwiriza yayo anavuga ko umwana uri munsi y'imyaka 12 atagomba kwicara imbere, kuko airbag ituritse ishobora kumugiraho ingaruka. Yego. Ya Eli, reka tugushimire. Halo? Ntireka tugushimire. Yego namwe. Yego, ubwo ubutaha tuzagaruka no kuri izo sisiteme zindi tubwiye. Tuzareba kuri sisiteme zose uko zigiye zikurikirana, ariko kuko ni tekinoloji ndende cyane. Tuzagenda tureba imwe ku yindi nk'uko tuvuze kuri airbag. Ubwo yumva afite imodoka ashobora kumenya ko
sisteme ya airbag ikora neza kuko airbag iyo idakora neza n'inganda zikamenya ko zasohoye imodoka airbag ifite ikibazo iyo sisteme imodoka zisubizwa ku nganda byihusa aho zaba ziri hose niyo mpamvu ni sisteme iri mu modoka sisteme elektronike igomba gukurikiranwa ko hakarebwa ko ayo makompyuta yose akora neza iyo programme irimo akarebwa ko izo impact sensors zirimo zikora akarebwa ko wa mufuka ushingwe kuzamo umwuka uporoteje umuntu utapfumutse kuko hari igihuba warapfumutse nabantu imodoka zabo zikora sistema ya bug gaturika bakakoresha imodoka ariko ntibazisubizemo ni ikosa rikomeye cyane ni ikosa rikomeye imodoka igomba gukorwa amayabaga yaturitse hakagurwa izindi pieces zisimbura zikajyamo kuko iyo yigurishije undi muntu akayitunga na yabaga irimo atabizi yakoze agisida bimugiraho ingaruka ku buzima cyangwa nawe yakomeza kuyigendamo akagihora nk'agisida kuko nta upanga gukora agisida ushobora kugenda nk'uko twayavugaga igahura n'igikamyo cyabuze feri cyangwa nawe ukabura feri bitunguranye ugakubita ikintu cyangwa se ugahura n'umusinzi nawe udandabirana akakugonga wewe wigenderaga neza ni ukuvuga ngo kuko impanuka ntawe uyiteganya niyo mpamvu sisteme ya airbag yo igomba kuba iri muri condition normal igihe icyo ari cyo cyose ikinyabiziga kibasha gukaraga amapine kikagenda urakoze cyane Iriya yego namwe ya nabyumvise kirimo kikomeye umuntu w'utunze imodoka avuga ngo irimo airbag atari shua atazi ko ushobora kuba yaragize ikibazo ikora cyangwa idakora yakwihutira rero ari igikondo kwa Iriya yumvise ko bino ni ibintu abantu benshi baba batazi pe ko umuntu yaza akigama ku modoka yarashidira akibwira ko yarashidira akibwira ko igikora mu buryo buri normal cyangwa wararamboye hamaguru kuri wowe wirubuye ibaze bagerera muri Korea Automobile Right Technology babarebere ko koko yabantu zabo zikora ni kwa Iriya ni kuri 0786 0786 2664 554 dukomeza amakuru yacu urukiko rw'ubujurire mu Rwanda rwanze kwakira ikirego cy'umunyamakuru Didone niyo Nsengo uzwi nka Cyuma Hasani rutegeka ko igihano cy'igifungo cy'imyaka 7 muri gereza yahanishijwe kigumukokire ni kuvuga ngo wasanze ubujurire bwe nta shingiro ubwo bagiye gukora imyaka bamufunze 2021 mu mpera mu kwa 11 ubwo nuko baraye imyaka isigaye akayikora ubusanzwe yari agiye kuburana kujurira avuga ko afite ingingo nshya zaba zarirengagijwe urukiko rukuru ahitamo kujya mu rukiko rw'ubujurire niyo mpamvu buriya kujurira mu rukiko rw'ubujurire bigusaba kuba warakatiwe igihano kiri hejuru y'imyaka 15 numva ari n'amamiliyoni ari hejuru cyane nibwo wemererwa ariko iyo ufite ingingo nshya umucamanza yaba arirengagije zigaragara kujurira ariko hano ho bashingiye ko kuba Cyuma Hasani ataritabiriye iburanishwa kugihe ryari riteganyijwe Cyuma Hasani icyo gihe yabwiye urukiko ko bamutunguye bakamusohora muri kibungo ajye kuburana ntabyo yarazi muri gereza yego we ba yes bakamusohora muri gereza ngo ajye kuburana ntabyo yarazi kandi atarigeze avugana n'abamwunganira amategeko yes ubu rero hano buri umuntu yavuga ko inzira zo kujurira imbere mu gihugu zirangiye niyo mpamvu abamwunganira arimo Maitre Sef na Gashabana bavuga bati tugiye kujurira inkiko mpuzamahanga za nkiko tujye tuvuga tuti imyanzuro yazo ibiraho ngaho nuvuga ngo wowe icyo bigufasha no kuzavuga ngo bantsinze hano nanjye mbatsinda hano ariko nubundi uyu myaka bizarangira uyisavinze ya cyakazagira ikazagira amahirwe akabona imbabazi zabi za perezida wa Repubulika cyangwa za minisitiri w'ubutabera n'icyo cyo kwicuma asa imyaka 7 imyaka 7 ubwo miliyoni 5 zihazawe 2021 ubwo byazageza 2 ubwo rya 2028 2023 2024 Cyuma Hasani ni urubanza na muzehe we yitwa Sipiriyani akunda kurugaragaramo cyane yagiye agaragaza cyane ko akorerwa ibikorwa by'icarubuza afungiwe akavuga ko gereza afungiyemo rwose ahezwa agashyirwa ha wenyine rimwe na rimwe agakubitwa kubwira ko mbere nigeze kuvuga n'umuntu muri komisiyo y'igihugu uburenganzira bwa muntu abwira ko bagiye bakumva impungenge ze bakaziganira ubuyobozi bwa gereza bigakemuka kunyuma yaho rero niba byarongeye ya Cyuma rero ngo yazaga no mu rukiko kuburana afite ibikomere mu gahanga abamubonaga bavuga ngo atameze neza akabwira urukiko ko bikomoka ku yicarubuza akorerwa hariya muri gereza ya Mageragere afungiwe
Cyuma ni hatari wibuka no kumufunga byaragoranye kugira ngo bamufunge ko we urukiko rwagize rwaciye rwafashe umwanzuro uyu munsi abapolisi bahita bajya kumufata nawe yanga gufungura byari birebire cyane ariko none amwifuriza kwihangana ya nawe akazandika agasaba imbabazi kariba icyakurikiraho ya gusa akenshi uburano hakana ibyaha gusaba imbabazi biba bigoye naye nwese bayingabire ko bazibahaye si baburanaga bahakana oya gusaba imbabazi no guhakana no kuburana uhakana nahantu biba bihuriye rwose cyambere bareba n'imyitwarire yawe muri gereza kunujuje n'isoko cyuma sense bamumva bigoye kubera waraburanye uhakana ntaho bihuriye kuza mu rukiko avuga ngo bikomere ngo yica rubozo ngo iki noneho mu gitondo kumva ngo arasaba imbabazi n'ese ko kiba cyamuhamye yakora iki iyo cyaguhamye nta kindi kintu wakora urumva abavoka be n'uko rundi ruhande baravuga bati tugiye kuburana mu nkiko mpuzamahanga wenda sinzi niba barabiganiye n'umukiriya wabo ariko ibi ngibi nta kuba ari yes bishobora kuba ari mu nyungu z'ubutabera nibyo ariko kuburana kuko nubundi nta kintu babiri bugufashe mu gufungurwa muri gereza ejo bundi bumvise ngabira bivuga kuko ntacyo byamufashe mu kubona yanagura busembwa nta kintu na kimwe ibingibi rwose wewe nuko ufite icyo cyemezo cy'urukiko ariko rutagira enforcement ntashyirwa mu bikorwa by'icyo cyemezo bihari kandi nabwo ugasanga ni ibintu bihenze twari igihe kinini ariko abasuye cyuma Hasani ubushize harawe yabwiye ko nubwo twavugaga mu kanya ko yanze kwitabira ibura cyangwa atitabira iburanisha kubera ko yararyitabiriye yagiye mu rukiko yanga kuburana ntiyaburana no hari igihe atagaragaye mu rukiko avuga ko atabonanye n'abamwunganira gutegura dosiye ibintu nk'ibyo ngibyo we abamusuye ngo yababwiye ko ahubwo gereza imufunze ariyo yanze kumusohora ngo ajye kuburana cyabigoye kuko no muri iyi nkuru y'aba bantu babyanditse ko gereza imufunze ariyo yanze nkana kumusohora ngo ajye kuburana iki cyo cyaba gikomeye niba gereza ikura umuntu Kigali ikamujyana kuburanira Nyagatare uburanira i Kigali kanga kumusohora ngo uburane kandi kantu iki kintu cyaba gikomeye ku butabera cyaba gikomeye ntacyo abamwunganira babivuzeho ntacyo bavuga aya ntago aya makuru n'aya abanyamategeko bamwunganira ari bavuga ko urukiko rwanze gereza yanze kumusohora kuko urumva kimwe mu bintu bishobora kuba bitumye urukiko rw'ubujure rushimangira ko akomeza gufungwa harimo no kutitabira atari impamvu zimuturutseho kuko kaba ari akarengane gakomeye urumva ahangaha rero ntuza y'abakiyifite amahirwe yo kujurira mu gihe haba hajemo akarengane kuko mu Rwanda itegeko ritanga ubwisanzure cyangwa ritanga ubundi burenganzira gusubirishamo urubanza ku mpamvu z'akarengane ikibazo none se aba banyamategeko be baba bavuze bati tugiye gukomereza mu nkiko mpuzamahanga kandi ako kantu uvuze bakazi niba nabo bavuga bati tugiye gukomereza mu nkiko mpuzamahanga kandi itegeko ritanga ni ukuvuga ngo gusubirishamo urubanza mu nkiko ku mpamvu z'akarengane ni ibintu bisanzwe wandikira perezida w'urukiko rw'ikirenga noneho n'ubukandikira n'ubugenzuzi bw'inkiko bukagenzura iyo dosiye koko bukarebamo urumva nabwo buba bufite amakuru bukareba koko niba gereza yaranze kumurekura nkana ngo aze kuburana ako kaba ari akarengane mu gihe rwaba rwaremeye kumuburanisha ariko ntahagere kubera ko atari impamvu zimuturutseho kaba ari akarengane perezida w'urukiko rw'ikirenga n'abagenzuzi b'inkiko bose bareba ahubwo ikibazo wa mugani gute icyo kintu aba bamwunganira baba bakizi bakavuga bati ibyo mu Rwanda birarangiye reka tujye muri mpuzamahanga urumva aho niho nanye mise nibaza nti baba bagiye muri mpuzamahanga gute kandi bari bamwe mu bemeza ko gereza ishobora kuba yaranze kumusohora nkana biragoye nabonye ibintu by'abanyamategeko bisigaye bigoye kubisobanura kuko yo kubwira iki ngiki uribuka ubwo tugarutse kuri ya nkuru ya wa mwana w'Inyanza umunyamategeko umwe ati rwose mu rugaga rw'abanyamategeko ati ntabwo umwana yafunzwe amezi abiri nta nubwo yaburaniye mu ruhame ngo yaburaniye mu muhezo umwunganira akatubwiye ati umwunganira akaba atafunzwe amezi abiri yafungwa ni njye umwunganira kandi ni amezi abiri
biragoye rero kuri kesi ya cyuma hasani kandi ubizi ko ubundi iyo hajemo ikibazo cy'umunyamakuru hakaza n'ikibazo cy'umunye politike harukuno ikibazo ubu ngubu bamwe barimo baramuburanisha nk'atari umunyamakuru burimo nubundi kuko icyaha yahamijwe kwari kwitirira umwuga kwitirira umwuga ngo no gukoza isoni inzego z'umutekano ibintu nk'ibyo ni nayo mpamvu kuko iyo baburana nk'umunyamakuru yabayunganirwa n'abantu bamenyereye manza z'abanyamakuru n'ibibazo by'itangazamakuru ariko ntabwo ari bafite guhanaburana nk'umuntu utari umunyamakuru so ngibyo hari n'umuntu umwe wigeze mbwira ati ariko cyuma kuki mukomeza kumwita umunyamakuru none se umuntu niba yarakoze kuri yarakoreye cyangwa yarakoze imenyereza mwuga ku kigo cy'igihugu cy'itangazamakuru agakorera ibitangazamakuru bindi bitandukanye nawe yaranabivugaga ati se bankoreshaga nk'umupuranto agakora itorero ry'igihugu nk'umunyamakuru impamyabigwi nk'ibyo yavuze kuki uramukora se mu bantu gute ushobora gukora icyaha gitandukanye n'umwuga ariko ntabwo wavuga ngo ntabwo wakora kwaba uri kwihakana umuntu kandi ubizi kandi ikindi niba urukiko bwa mbere se kuko yari ariko kandi yari yari ku kwa gatatu ngira ngo 2021 bemeza ko nta kibazo afite ko ari umunyamakuru kuko yaberekaga ikarita y'Ishema TV ariko ntabona ikarita y'urwego rw'igihugu rw'abanyamakuru bigenzura yes ariko nyuma baza kuza barajurira basanga umunyamakuru mu Rwanda akwiye kuba afite iriya karita we arayibura kandi nawe nyuma akagaragaza ko yagize ubushake bwo kwigira urumva rero kuva wavuga ngo umuntu we bwa aravugagira ko ari umunyamakuru ntabwo wamukura mu banyamakuru rwose ya reka tunyarukire kuri uyu mugabo wo mu gihugu cy'Ububiligi watawe muri yombi ni Stanislas Mbonampeka yabaye minisitiri w'ubutabera mbere gato ya genocide yakorewe abatutsi yahamijwe icyaha cya genocide ku rwego rwa baruharwa agakatirwa gufungwa burundu n'inkiko gacaca genocide za Rubungo na Gishaka Rubungo na Gishaka aho zari muri Kigali ngari ubu ni muri Gasabo Gishaka nzi niyo mu Bumbogo hepfo ni muri ibyo bice uyu mugabo rero ngo genocide ubundi yakoze abatutsi bishwe abigize mu ruhare bari abatutsi ba Masaka na Ndera uyu mugabo rero afiteho ibintu nawe naje gusoma ibintu bye mbona biracanze kuko bivugwa ko rewo Mugesera kimara kuvuga rera jambo ryo kukabaye uyu mugabo yahise yandikira president Habyarimana kubwira ati umuntu adafunzwe iyo cabinet nyivuyemo eho ya nabwo aroshye n'uyu oya ngo uri kuvuga ikanze murebe undi ni professeur oya professeur Rumia Jean Gobert wari umwarimu muri kaminuza muri 1992 ni wandikiye president Habyarimana kuko yarahagaraye MRND Butare yandika sezera yamagana amagambo ya Mugesera kukabaye ntabwo ari uyu ko n'uyu bivuga ko nawe yamaganye ntabwo ari uyu abaye yarabikoze yaba ari umwe mu banyapolitike bashobora kuzakirwa hariya oya kuntuza ariko oya nyuma yaho uyu yaje kuba yaje kuba muri PL Power yaje guhinduka nuko ngo ajya mu gice cya Power none se umuntu wakwamagana ibyo bintu bya Mugesera hanyuma kongera agahinduka cyo yaba ari muntu ki ni ikibazo gikomeye cyane mpamvu mubwiye ngo recontroversion na ubwe ngiwonzi ni professeur n'uyu nguyu nawe abantu bavuga ko nawe yanditse ministre yanga ubwegure bwe president ubwegure bwe arakomeza ariko nyuma aje kujya mu gice cya PL Power anagirura muri genocide yakorewe abatutsi ikindi kuko uyu nguyu ntabwo yigeze ajya ku rutonde rw'abantu rukiko rwarusha rwashakaga kandi yari ministre yego ariko ni mbere gato yego urumva rero ni ikibazo uyu mugabo rero ngo yafatiwe mu gihugu cy'Ububiligi mbona Mpeka Stanislas ushyungu na nyuma yaho yakomeje kujya agaragaza ibitekerezo bitari byiza na nyuma ya genocide yakorewe abatutsi niko nabonye Tom Ndahiro yandika ati ibitekerezo bye bitari byiza byarakomeje na genocide yakorewe abatutsi yarafite n'imitungo nigize mbona ikinyamakuru Umuseke 2015 cyandika ko hari imigabane yarafite yaguzwe arayigurisha rwose urumva kandi yarakatiwe n'inkiko marerezuma gacaca uyu mugabo rero ngo numwe mu batangije radio RTLM nkuko bikubiye mu buhamya bwa Valerie Bemeriki wari umunyamakuru wa RTLM
ubirigi rero ubirigi buri amahirwe menshi niba afite ubwenge cyo kugubirigi no kuburanirayo yego bira bihugu ntago bijya byohereza umuturage wabyo kuburanira hanze gusa urwanda rukaba rushima ko nibura no rutamwohereza ariko mu buranisho yego ara rero bagira ima bagira inkiko za rwanda ziburanisha ibyaha by'ubugome nizo buburaniramo kimwe ni pari ya ni inkiko n'abaturage bacimanze inyangamugayo gusa bafite umucamanza ubayoboye ya nyine wize amategeko uhuguke ibintu by'abaturage nibo bicara bakavuga ati ibyo twumvise kiraguhama ni manza zinahenda biriya bihugu cyane kuko abatanga buhamya bamwe bajyayo abandi bakabutanga bari Kigali kwikorana buhanga katugereze rero turebe uyu nguyu uko iminsi izagendesha batubaye tumegenda tumenya ibyo ubwo tunakomoza kuri aya madosiye bakurikiranwe ibyaha bya jenoside yakorewe abatutsi bari mu mahanga hari umugabo witwa Nshimiye uherutse gufatirwa muri Amerika. Yes. Uherutse gufatirwa muri Amerika. Uriya mugabo nyine amakuru nuko ubu ngo bagiye kubanza kuburanishwa na Amerika kuko wenda hari amakuru yatanze nawe yarafite ubwenge cyo kuba Amerika. Yabeshye ubwo yinjiraga muri Amerika. Icyo cyaha ni cyaha Amerika ibanza kugukurikirana naho ku giti cyayo cyaguhama bakakwirukana cyaguhama bakabanza bakagufunga imyaka 10 ngira ngo iteganywa n'amategeko ya Amerika wayirangiza none bakakoherezaho ibindi byaho ukekwa ho byakorewe ndabyo kaje kubibura ehubwo na Chimerica no Chimerica nawe bivuga ko ibyaha nawe bikoreye Butare cyane kuri kaminuza muri kaminuza y'u Rwanda aho yari umunyeshuri yahoze ari kaminuza nkuru y'u Rwanda nibyo ngibyo ngira ngo twakomereza ku yandi makuru reka tujye kuri rondero ngo irashinjwa irashaka guca umuvuno wo kubuza ubwongereza kohereza yimukira mu Rwanda nimwe bavuga ga rya shami ry'umuryango w'amigeri shinzwe impunzi UNHCR cyangwa HCR ako ibi ngibi ni bisanzwe sinzi wenda ngo niba ruwa bandikiye abayobozi mu bwongereza ariko no mu rukiko ngira ngo bwa mbere bagiye bona ko byatangaga ubuhamya muri kontre u Rwanda bavuga ko bababazwa n'amasezerano nyine ari hagati y'ubwongereza n'u Rwanda muri ibaruwa bagasaba ubwongereza kwisubiraho ariko nuno kibaza ku rundi ruhande bafite impunzi bafite uburyo u Rwanda rwita ku mpunzi zihari bafite uburyo gusa iki nabonye umushinga igikomeye hari ano kwemeza ku Rwanda ari igihugu gitekanye gishobora kwakira no kubungabunga impunzi ariko kuvuga ngo u Rwanda rwakira impunzi ntabwo bihagije bizari igihugu kidafite impunzi hari igihugu kidafite impunzi ibihugu byose se biratekanye ariko nanone iyo ugiye ku ntundi hashese irashingira ku kivuga ku Rwanda rudakwiye kubakira muri iyo baro yayivuga ko nyine umuntu ataga oya muri baro wo gusa nta mpamvu ikinyamakuru cyabitangaje nta mpamvu zagaragaye gishyiramo ariko waseriyo ishingira ku kuba umuntu haraho yahunze ashaka kujya ni bwa mbere nibyo yashingiraga umuntu araho yahunze ashaka kuba kucyo hamukura nubundi haseri kavuga ko ubwongereza bwagakwiye kujya gusuzuma dosiye ya buri muntu wabugezemo ku giti cye ukamubwira ati wemerewe kuguma hano cyangwa ntuhemerewe kuruta uko uhita ufata umwanzuro w'umuntu ngo we wahageze guri cyangwa uhita ugenda donc bakavuga ko bidakwiye gukorwa mu buryo bwa rusange bakavuga bati mwige dosiye y'umuntu kandi muyige kimwe n'izabandi mumenye ngo araguma hano kubera impamvu zamuzanye cyangwa aragiye mu Rwanda oya cyangwa arasubira iwabo cyangwa ajya hanze mu gihe ubwongereza bwo buvuga ngo umuntu waje aciye muri ariya mato mashya mato gahunda ni uguhitaza i Kigali nandi kukubwira ku byo kuvuga ngo u Rwanda rurateganye byo ntabwo bakwiye kurebera ngo rwakire impunzi kuko no muri uku kwezi ariko icyo bajyaho impaka mu nteko ze yabo ipfiriya nicyo icyo ariko kiroroshye bagakwiye kureba ku ntonde z'ibihugu bitekanye ku isi aho ushobora kugenda niba ari amanywa nijoro wisanzuye mu gihugu ntawe uguhungabanyiriza umutekano ibyo byo baba batsinzwe baba barebutse barebeye kuri urwo rutonde urwo rutonde se rugaragaza u Rwanda mu bihugu aho mutekano byiza cyane nyine nari mvuze ko nyine byaba byigaragaje nta kindi baba baburana urumva hahitazamo ibintu bya politiki yego hahitazamo ibintu bya politiki ubwo ashyari yabijemo bishobora guhindura isura ya influence ariko no mu rukiko yagiyemo kandi uhamya bwa ubuhabwa gaciro yabijemo yanditse ariko irasaba leta guhindura ikemeye guhindura ubushake bwa bwo kubohereza mu Rwanda ubu kandi leta yo yariyemeje imaze no gutakazamo amafaranga menshi ireta rero iki cyemezo leta ya Sunak ntago yagisubiza inyuma y'ubushake bwayo wende yajyana mu nteko bikanga kuko mu gihe yaba isubije ibivuyemo nibwo yabitsinzwe cyane kuri rya shaka rindi bahanganye
ishyaka ry'abakozi bahanganye ayo ntago yabiva mu bintu kwandika kugira gute ariko amafaranga bamaze kubitangamo kandi bamaze kuzaba ministre batatu yego abandi babiri bari mu gihugu abyoro ni ibintu abongereza bose bababara ataba ministre batatu ariko nta muntu urajyayo naki none mu gitondo kabyuka ngo ubivuyemo ngira ngo bazafata icyemezo ku itariki 15 z'ukwakane oya nibwo abadepute bazongera gutora bazongera kwiga kuri umushinga w'itegeko nakubwiye ko ari umushinga w'itegeko bazareba ibyo ni ukwemeza ku Rwanda rutekanye bagashyiramo ibimenyetso n'umuntu w'itegeko bakanareba kuri iryo tegeko ntaho ritandukaniye n'amasezerano mpuzamahanga y'Ubwongereza bwa muntu Ubwongereza bwagiye bwemera muri ndo ari ikibazo gihari kuko hari amasezerano Ubwongereza bwasinye avuga ko budakwiye gukura umuntu mu bihugu by'Ubwongereza ngo bamwohereza ahandi hantu ayo masezerano rero ni nayo urukiko rwashingiyeho none ku cyemezo cy'urukiko leta iravuga ngo reka dutoreho ubwitegeko ari amasezerano tuyareka bigeze rero muri House of Lords bati tugomba kureba ko aya masezerano twasinye y'umwe bw'Uburayi na hehe ntacyo Ya ngibyo muri rusange ariko urumva iyo HCR yajemo ariyo yitwa ko ihagarariye abantu ariko no gusaba ariko nyine urumva ubuhamya bwayo ntabwo ari bwo kwirengagizwa kandi bwagiye bushingirwa busabe bwayo usabe vara kuko u Rwanda muri kuno kwezi rwakire n'ubundi abimukira bo muri Libya inshuro ebyiri zitandukanye usaye ibibazo bya politiki n'ubundi bikemurwa mu buryo bwa politiki ubwo rero leta ya Sunak mu Bwongereza cyangwa Abanyaburayi sinzi uko bavuga ngo ugiye gukora lobbying muri bariya bakoloni bariya bigoye abakonservateri n'abantu nabo bo muri Leba n'abareba kugira ngo bemeze ariko ubundi cyakwiye gukemurwa mu buryo bwa politiki kuko bariya bo bavuga ko amafaranga Ubwongereza buzatanga muri uyu mushinga n'ubundi yatunga bariya bantu ejo bundi nabonye bavuga ko amafaranga azajya agenda ku muntu umwe buherejwe ngo n'abantu batandatu buherejwe mu isanzu ntatangiye kuzana ibyo gereranya urumva ko iryo ni gereranya riremereye abantu batandatu mu isanzure ku muntu umwe mu Rwanda mu Rwanda ni gereranya riremereye ariko ngiye nakubwiye babareke baze ya ikibazo nyine ni uko urumva abanyeshyaka bakureba n'aba conservative batumvikana kuri icyo kintu hanyuma reka tujye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo wabonye wa mugabo witwa Bahati Erasto yego Colonel uriya mugabo simbizi ariko njye gukotinga David yambwiye ko ari umusivili ubusanzwe nuko abantu ngo bamwita ngo ni Colonel Nawe ni Sankara ba ariko busanzwe ngo ni umusivili wenda ababizi bo muri M23 cyangwa abadukurikira bashobora kudukosora ariko nkotinze ngiye David Castro niwe wari Colonel uri wapfuye warushinzwe ubutasi muri M23 yego hanyuma wabonye ko ejo bari hariya Kiwanja mu nama bwa mbere bari bahagiye noneho na boss nangahari wabonye ko hagaragaye n'abantu bo muri PPRD ya Kabila ya Joseph Kabila Kabange hanyuma rero iriya nama yabaye n'abaturage batuye M23 turabasaba ko mwafungura rwose imihanda ijya goma kandi na leta nayo iri kurwana nayo M23 kugira ngo ifungure ni ikintu nanjye numvise kimeze ukuntu urumva abaturage ku ruhande rumwe ntabwo mbizi neza wenda bashobora kuba bari kweza imyaka cyangwa se bafite byinshi byo kugemurira goma kuko biriya biturage kandi nijabo ntujye kure kuba ari ahantu utemerewe kujya nubwo waba nta gahunda ufite yo kuhajya ubwacu kiba ari ikibazo ntabwo ubyumva kuba bazi ko ari umuhanda ufunzwe n'umuntu udafite gahunda wumva ari ikibazo cyo kugigoma rero usaba ko yafungurwa ubwo ngera ntangiye kubirebera muri rwego rwa business aho niho hambere ariko ubundi umuntu ntabwo nkubujije kugenda bo bakubwiye ngo kujya ntugurije umupaka ufunze mu Burundi urumva ari ikibazo kandi nta gahunda wari ufite yo kujya ariko urumva ko ari akantu kabaye kuba nuko ko umuntu ateye ya so ubwo rero bati muhafungure M23 muhumure turafata goma dufungure tuyifite rya jambo rya nanga rero nani ryo rizima turafata goma dukomereze yavuze nta oriental yavuze ntara nkesha ati deni kicasa ubundi ni ryo rizima
Rira ni ryo riba ririzimo. Ra ibintu biragoye. Sinzi uburyo bazabikora. Harya si 2500 wenda uvuye Goma ibirometero. Eh cyangwa bitatu gure. Eh urumva? Icyo ngiyemba mvuga ngo nibyo bizima. Nibarwana intambara yeruye. Bakemura ikibazo mu buryo icyo bita ikibazo mu buryo bwa Burundi. Yego. Cyangwa bareke ibyo byo gutuma bahunze abaturage bagarutse abaturage bavuye mu byabo bishwe n'inzara bishwe n'ibisasu kuko nubundi iyi ntambara ngo wari kuvuga uti findi irutwa nuko barwane bafata igihugu barwane niba ari ukuyicamo bayicemo cyangwa se batsindwe birangire cyangwa bakore izindi strategy bumvikane nako na leta uretse ko ubu ndabyo kumvikana kure kuko urumva ikibazo ntago kikire mu 23 aho nangiye kubibonera ikibazo none cyabaye cya politique kunanga mu buryo rusange yego ikibazo cyahindutse nubwo Kongo yo nubundi ivuga ati nubundi ni icupa ni ryarindi cyangwa inzoga ni yayindi kirwihinduka ni icupa. Ya. Hanyuma rero Monisco ikura ingabo zayo mu bice byafashwa na M23. Ako nundi bigomba kubivamo. None se Monisco yakorana n'umutwe w'inyeshyamba. Niko ngiyemba mbyumva. Kuko urumva abaturage ba Kongo bashinja Monisco ubugambanyi. Yego yego. Na uyu bugambanyi. Na ifa kuko bati ibacaho muyireba. Nimudufasha kuyirasa. Nta makuru mutanga. Mubana nayo kandi muvuga ko ngo muri muri operation yewe ngo Springbok yes yo kwigarura ni urumva yagombaga rero kuva muri biro babuce kugira ngo badakomeza gushinjwa ubufatanye kuri uyu wa gatanu Monisco yasobanuye ko ibyo bice yabivuyemo ku busabe bwa guverinoma yes kugira ngo ijye kongerera imbaraga ibikorwa byayo mu bindi bice nibigomba kuhava hariya bigomba kuhava igatanga umwanya kareke mu ventura ugafata ahantu hayo yataza kugira complicity n'imwe abaturage bakomeza kubonamo kukuribuka imyigaragambyo y'abaturage buri gihe yangiza byinshi kubera Monisco n'ejo bundi abantu ba Monisco ikinchasa barahohotewe ngira ngo barabibonye uriya bintu ke itaravuga ngo ntibyaha by'intambara abantu bashobora kuba bashinjwa rero nayo ibigomba gutekereza ikava muri ubwo buryo na leta nayo niba rero yabagesabye iba yatekereje neza cyane ya ni ibyo rero ngo babibasabye barabwiye ati nyaboneka ni muvaho hantu hanyuma mujye muri operation Springbok igamije kurinda Goma na Sake baracyayirenze. Monisco rero yavuze ati ibikoresho byacu byose amasasu imbunda byahakuwe dufashishwe n'ingabo za FARDC. Nigenda amahoro. Nigenda amahoro. Nana kano yapakiraga. Monisco nayo izasiga inkuru. Yamaze kuyisiga. Myaka 30 nta kintu. Komeza kuri aho yagiye ikayagarura yego amahoro. Anyways, yego muri Kongo. Muri Kongo rero umwuka mubi byabaye kwa gatatu nimugoroba mu kanama k'umutekano ku muryango w'abibumbye ubwo habagaho guterana amagambo hagati y'u Rwanda na Kongo zeno mu Kongo na ambasaderi w'u Rwanda muri ntuza rwa mucyo yes Ernest rwa mucyo yego baravuze rwose karahava intumwa ya Kongo iti u Rwanda ubwo navuga M23 ati u Rwanda oya ubundi habanje itukayita ati M23 ikigarurira ibice atahantu hose twari twarayikuye mu masezerano ya y'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba hamwe za ati hose yarongeye irahigarurira ati rero gufata ahantu henshi mu buryo budasanzwe ati ni ikibazo gikomeye cyane aho ariko hari mu kiganiro n'abanyamakuru kwa Bintukayita kwa Bintu oya yabivugiye muri kano kanama yabivugiye mu kanama muri 2015 Nabonaga ahubwo ngiye Stefan Dujarric ari muyoboye kontuza bari mu kiganiro n'abanyamakuru muri bira bihugu arabivuze gusa we ntago yari yagiyeyo yari ku conference yego ubwo rero nyuma yaho nibwo ibibazo byaje kuza ambasaderi w'u Faransa aravuga w'ubushinwa n'u Amerika Robert Wood twahinde watangira uvuga ibyo muzavuze Fete nari umukongomani ati rwose u Rwanda rukwiye kuva muri Kongo hanyuma Roni ititaye ku kindi cyari cyo cyose ni bayifatira u Rwanda ibihano ako kantu ngo Roni ititaye ku kindi cyari cyo cyose urumva ako kantu ititaye ku kindi cyari ariko ibintu ubundi bahora babisaba ititaye ku kindi cyari cyo cyose ikindi cyari cyo cyose ubwo kirimo ni FDLR
kuko uyu we Yesu wisukomozana uyu we uvuga ko FDLR itabaho ubundi uyu nguyu niwe muntu ufite mu mutwe neza ibya Tshisekedi muri ironi aravuga akavuga nka Tshisekedi neza iyo bageze kuri FDLR sinza handi nabo handi ati FDLR ati ndaje gushaka video yo mu myaka ingahishize ya ambassadeur Vincent Karega warwagarira u Rwanda muri Kongo naho ubwo yemerera ko FDLR twayicimbaraga yego none bongiye kugaruka kuyivuga gute ati twagiye dukora operation dufatanyije turica Rwanda intege ati cyo ni kimwe bavuga ati cyakabiri u Rwanda ruvuga ruravuga ruti abatutsi ati no mu Burundi ko bahari ati ko nta mututsi w'i Burundi bwo muri Kongo uhohoterwa ibyo ngibyo babivuga bate yego cya gatatu ni kirano mundi cy'amagambo y'urwango ati nibave mu gihugu cyacu bareba ko iyo magambo akomeza Rwamucyo Ernest wagaruye Rwanda anenga ko kugeza hagati mu mwaka ushize oni yari maze gukoresha miliyari 24 z'amadolari kuri Monisco ariko nyamara ibintu byarushijeho kumera nabi aho kugira ngo ibintu bijye mu buryo hari Monisco turabanenga ko nubundi ntacyabaye ahubwo imitwe yarushijeho kwiyongera akavuga ko imvugo z'urwango no gushaka kumaraho abatutsi b'abanyekongo byafashe intera muryango mpuzamahanga urebera ukubyumva uwo ni Rwamucyo ambassadeur Rwanda muri Loni avuga ko ibi bikomeza gutuma abantu ibihumbi magana bahungira mu bihugu by'ibituranye birimo n'u Rwanda akavuga ko mu mezi ashize bavuze ko ari miliyoni 2 n'ibihumbi 700 bimaze kuva mu byabo kubera intambara Rwamucyo agashinja FDL na FARDC mikoranire hanyuma akavuga ati twebwe ibi bintu bigomba guhagarara kandi FDL rikamburwa intwaro igacyurwa mu Rwanda kibazo rero cyuriye mu ambassadeur aha ujambo ku nshuro ya kabiri zeno yahise abaza nyine cyakindi ati ko Rwanda ruri muri Kongo kubera kurengera abatutsi b'abanyekongo kandi Burundi ko bahari ati byo muri Kongo ni ibibazo bire interne ni mugumi wanyu akanavuga ati iby'u Rwanda ruvuga ngo FDLR ati FDLR n'abakongomani n'abanyarwanda agusa kemera ko araba genocideri atuwe mutwe FDL ruvugwa n'u Rwanda n'umukino u Rwanda rukina this way abagaragaza ko itabaho cyangwa yaciwe intege katu rero tujye ku buntu mwazibindi bihugu niho ukunda kukubwira ko hariho biba bikomereye uhagarara u Faransa aramagana ibitero bya M23 no ku Rwanda rufasha uwo mutwe akavuga ko bikwiye guhagarara nta yandi mananiza akavuga ko ikoreshwa ku butaka bwa Kongo ry'intwaro zigezweho zirasi indege ari umurongo wundi warenzwe uhagarariye Ubushinwa akavuga ko igihugu cye giteye impungenge n'uburyo ibintu biri kumera nabi agashimangira akamaro k'ibiganiro mu kurangiza aya makimbirane agashimira umuhate wa Angola ndetse agasaba ONI ko yakurikiza inzira y'ibisubizo bya Afrika donc ubwo ni Rwanda na Nairobi kuri ibi bibazo bya Afrika samo rero uje ku Amerika Robert Wood wa Amerika akavuga ko ONI igomba kuvugana aka kanya na leta y'u Rwanda kandi ku nzego zo hejuru cyane kubyo rero rwa gufasha M23 akavuga ko onigomba kongera gusuzuma kwizerwa ku Rwanda mu butumwa bwo kubungabunga amahoro ngo ni ingabo z'u Rwanda kandi ko kabaga komeye ari kuzagicaho umurongo hanyuma ati kurundi Rwanda gahindukira ababyita double standard politics ati FDL ni ikibazo gikomeje ku baturage ba Kongo kandi ni ikibazo ku mutekano w'u Rwanda kigomba nacyo gukemurwa umva uyu we abayasabiye ibihano Rwanda tayari muri Amerika cyane bwa ati nta mpamvu ku Rwanda rushinjwe ibi ngibi rukaba runakigira abasirikare mu kujya kubungabunga amahoro ahandi iki nicyo kintu kiba gikomeye wundi ubwo mita nyine ntekereza u Rwanda urabona nko muri Mozambique oya muri Mozambique ntabwo bwabireba yewe ni ku bufatanye bw'ibihugu byo wundi reba muri Sudan y'Epfo no muri Central Africa yego urumva u Rwanda ruvuze ruti harya ni igihugu cya gatanu ku isi mu bijyanye no kohereza ingabo mu butumwa bwa Rwanda urumva no mu gihe Monisco izabivuye muri Congo u Rwanda ruzegera imbere kuko ari bihugu biruri imbere kubera ko bifite abasirikare benshi anga yego hanyuma nkavuga ni rubakuyemo 2005 gutyo hanyuma rubakuyemo rero aba baroni byagenda bite abo baroni byagenda bite eh ko bavuga bati mwongere mu bisuzume aba bazava hano se aba bazava hano urunyine narakubwiye ni ibintu bifitiye ikomaro ibihugu byombi u Rwanda mu ntego zarwo harimo icyo kintu
no kuba rwo rutanga abo basirikare ariko mugiye rwabo rokuyemo nabo atari ubushake bwabo rwahomba kimwe n'uko no umuryango muzamahanga nawo wahomba Rwanda rwahomba iki impuzamahanga bahomba iki rwahomba duhera ku Rwanda urumva kuba u Rwanda rufite abasirikare benshi hariya hanze nibyo bya rufashije kugirana amasezerano na Mozambique ibintu rufashije kugirana amasezerano na Central Africa ku rundi ruhande rumwe na Somalia yarwegereye Rwanda rukavuga ruti yakomeza ibingibi rero ku Rwanda binarukorera izina diplomatically kwerekana ko igihugu gifite abasirikare bakomeye igihugu nacyo gitanga umusanzu warwo ku rwego mpuzamahanga mu kubungabunga amahoro uriya muryango iyo woherejemo abasirikare bakoresha ibikoresho byawe baba babikodesheje bon umusirikare w'u Rwanda uri mu butumwa bwa Aroni arishyurwa nk'umuntu ku gitike hakishyurwa ibikoresho yajyanye kandi bikabarwa ari imbunda nini irishyurwa ari n'into irishyurwa ari ni bya communication n'imyenda byose birishyurwa mu buryo inda tutajyamo muri detail ariko ibyo byo abantu babimenye urumva rero ni ibyo ngibyo Rwanda rwahomba ntago rero cyabari ikintu cyoroshye yego hanyuma mpuzamahanga mpuzamahanga nyine uyubuza abakozi ubuza amaboko abari ikibazo kujya kuzana abantu bashya kujya kuzana ibikoresho kuri umva Rwanda igihe rubimazemo rumaze kwizerwa experience Rwanda imyitwarire y'abasirikare Rwanda aho ruyobora aho ruba ngo ruba ruyobora hari kizere ruba rufitiwe hari discipline y'ingabo z'u Rwanda ni aya nabo babahombye ariko niko mu kongera America kuko America ni bitanga ikintu gitekerezo ari yo contributeur ari itanga amafaranga menshi mo hariya urumva kibare ki tekerezo kiba cyaturutse hehe keretse nibi bifite wende indi ntuza indi option alternative abamenye abamenye ariko wasi yani ugasanga ashobora kuba ari nibikangisho akenshi kuko n'u Rwanda muri za 2013 n'ubundi ku kibazo cya 2023 sinzi ibibazo byigeze kuba narwo ruhita ruvuga rwo gifite n'abasirikare muri Darfur turavuga ngo natwe ibingibi nibiba turabakora turabashora yeye ya ngibyo muri make twagarukaga ku byabaye muri Karaka na Makaroni hanyuma ku rundi ruhande rero tujye muri Republika ya muri Uganda ya Uganda bano ni ba PPRD twavugaga ahanga twabibyutse tubakomeza kuko Joseph Kabila abantu bo mu ishyaka rye gitandukanyije ngo n'abayoboke baryo bagiye muri AFC/M23 ariko rero ibi ngibi ntabwo ngiye ibintu nabyizeye nta uroneze reka ngubaze abo nabyizeye uri mu gihugu imbere ufite isaka abo Rwanda isaka bawe bagiye mu mutwe witwaje intwaro aya ahubwo Kabila ibintu birako twabonye neje ubundi mushikiwe barasatse urugo rwe ya nawe bamutumizaho ku rwego rw'iperereza ntabwo nabyizeye nge ntabwo Kabila kuba yarakomeje no guceceka muri iki kibazo cya M23 na leta kandi ari perezida wari uri ku butegetsi ari nawe sinya amasezerano M23 ishingira bari mu tuntu tumeze uko hari ubona bonye wagiyemo witwa ari Maji yasabye ngo umuyobozi w'uru ryitwaje intwaro gufata umujyi wa Kinshasa nibyo nakubwiye tumwe ubikibazo gishobora iyi ntambara igihe kizagera ikabura control kuko urabona ko ibintu bigenda bikura n'abantu tatekerezaga ko barimo bakagenda ukunda kuvugana n'abantu zabuze nyine bano bantu ubundi barimo mbere M23 bayifataga gute muri kamere yabo abanyarwanda ba kongomani bavuga ikinyarwanda bwo kugwa batutsi babafataga gute ukareba ubundi byo ngibyo nibyo bakwiye kureba barabavugiraga cyangwa n'ubundi bari basanzwe barwanya ukamenya ni inyungu zibazanye mu ni politike niki nicyo kintu umuntu agakwiye kuba areba ariko M23 irimo iragenda igwiza imbaraga niba itangiye no kugira abantu nk'aba ngaba kuko uyu ngo ari Maji ni umwe mu bantu baza amasezerano y'ibanga hagati ya Tshisekedi na Kabila oya n'uyu ntuza arayazi nta muntu wayamenya ko nta muntu wayamenya kurusha Colonel Nanga noneho hari witwa Yannick Chisola wahoze ari vice perezida w'urubyiruko rwa PPRD hari n'undi wari umuyobozi mu ntara ya Kivu ya ruguru nawe umuyobozi ku rwego rw'intara ku rwego rwa guverinora ikibazo ngiye nakubwiye ni kimwe
abababaje muri mu 2023 cyangwa bifashe mu 2023 mu gukora ibyabo bya Alliance Fleuve Congo nicyo kibazo ngiye mafite nicyo kintu abantu bagakwiye kuba bareba ku kibazo ko ngiye nakunze kuganira n'abantu akambwira turuhande rwa M23 rwa politique ruracyari weak kandi aba bantu baze ngira ngo ubona ko abenshi ntago ngwende umubare umuntu yawumenye ariko urona ko bari kuri cadre politique ya no mu rwango umuntu uyobora komisiyo y'igihugu y'amatora akaba umutora president y'abadepute ayiki akayobora manda karangira gakomeza politique abayumva n'umurongo w'igihugu abawumva nimpamvu rero bavuga ngo ibi ngibi nabyo ni bya Kabila kuko uyu muntu nabundi yari inshuti na Joseph Kabila ako iyariya nyine nanje M23 mbere nayo nangaga icyo kintu cya lobbying kudahamagara abantu kuko nge navugaga ko ntuza yagakwiye kubera abaye umuntu wabo nde uyu busanya mwisi uri ya Jean-Pierre Bemba arabantu bagakwiye kuba baramubirije bakaza muri 2023 abantu bafite izina ahantu hinca hatandukanye ariko ubundi cyankunda kwiye amategeko ya Kongo ari cyavuga ko ri president yamaze kurahira igihe ntarengwa cyo gushyira guverinoma ariko guverinoma irakora cyo bintu bwo wibaza umuntu ayobora inama y'abaminisitiri buri gihe ministre araza akavuga akaderega ministre kumuhagararira Rwanda ari hari itangazo yavuze ngo tuzakomezanya ni yari sanswe cyangwa nta kunana premier ministre afite ejo muri nabonye Tina Salama umuvugizi we yavuga ngo hari impaka dushyiraho umugore dushyiraho umugabo Tina Salama kuri premier ministre kuri premier ministre Tina Salama akavuga ati ntaga ari kibazo cy'igitsina gikora hakora ubushobozi na experience muri politique urumva rero hariya barakora hari ibintu byo muri Kongo umenya risaba bifite ko biko umva risaba nge ari nyema nibaza nk'ibyo bintu bebikora bite ya buri gahugu buri gihugu kigira antu zacyo rero igikongo yo buryo iyobowemo ni buriya ariko nanone niba babikurikiza amategeko kuko nabonye uriya bari ministre buriya bigeze gufungaho ninde Bemba baya yego kamere kamere yaranze kujya muri cabinet gukora inama abantu bati ngo yaranzwe ari uzaba ministre ushobore kuba ari byari guhunga kujya mu bintu ngo bidakurikije amategeko ubwo ntashobora gushwana na shebuja ntabwo bashwana ko matora yarangiye se icyo mushaka gukora kimukoreye ikibazo urumva niba abandi ba ministre bamuganira ba rutundura bitabira wowe ninde wamuhaka wowe wamukuru aba ministre babahendahenda arino babadahendahenda kamere nabwo ahendahenda afite ikitwa consistency gikomeye cyane wamubonye se ko Tshisekedi yagiye kuri gu Rwanda muri Mauritania in workshop ariko president wa Mauritania ni uyoboye umuryango wa Afrika yunze ubumwe akamubwira ati Sadek mwongera amafaranga tere amwayihaye nabwo nibikoresha nabwo bihagije none se uyu mugabo uko nabonye bitegura no guhura abantu z'amakomisiyo na ministeri harabindi nama imwe ya bategura umuhuro wa president Kagame na president Tshisekedi hagakomeza kurega hanyuma se abayumvikanisha ijwi rye bumvikanisha ijwi rye mu kwa kane ariko numvise uyu uhagarariye Kongo muri UN avuga ko aribwo bazahura kwa kane ko muri iminsi ya vuba ba ministeri barongera bahure bavuye Rwanda haryo bahaye gukora bagiye kugenda babisubizayo no kuguterana amagambo sinini niba navyo bizabiri ku murongo w'ibyigwa ntekereza ko bitabura intumwa z'u Rwanda n'iza Kongo aho bazajya bahurira ntekereza ko ibintu nk'ibi bitabura uretse ko biriya biba imbere ya za kamera ariko mu gikari bashobora kuba batera story bano bagabo aya abanya politiki uzibyo yerekana hano ku makamera ni nyuma y'amaridu zibiye biriye my friend ari usanga bitandukanye no kuri nka kuri yabasohoka mu kanama karo ni bamwe bazamuye abandi bagize hari giye bagira inyuma y'amaridu atari ko buri uri mu biki urabona toyo dushyigiki urabona hari umuntu uri mu bintu arimo ubibona arinundi uburi mu bintu ubona ko ari inyuma y'abandi abanyapolitiki ariko abanyapolitiki ariko irashidi n'abanyapolitiki genda kumwe n'abanyapolitiki ari ibyo batwereka hari n'ibindi babira hari abasubije y'igihano cy'urupfu muri Kongo ubu wibeshye nzaba ndeba umubare w'abo bazagiha nzaba ndeba
Ariba bazagiha. Ntibacibahaye se? Bamwanga cucu bandi. Baracyemeje. Barabamanitse se. Aho kavuge ngo ibyo biruwaritse kubitega iminsi. Ndekirikirikirikiri. Muri akumanika itegeko. No muri Nigeria ni wabonye jo n'umushinwa bagikatiye ngo wishe umukunzi we bla bla bla. Usariye ko umanika. Iranira bamanika buri munsi. Muri bino bihugu biri purement mizirima. Ntabwo oya ntanubwo ibyo abasiramu gusabira bamanika. N'ibindi bamanika. Baramanika ku isi. Sha. Nko ku isi koko ntihashobora gushira nk'umwaka umwe wenda Amerika zina abasiramu. 2023 bamanitse wenda nk'abantu nk'icumi ku isi hose. Kibaho icumi ni bakeye. Arabia Saudite iramanika. Iran irabamanika. Amerika ejo bundi yaramwishe mwicishije. Yego, umwuka. Hidrogene. None se ndashaka kumenya ikigihano cy'urupfu muri Kongo sinzi nzaba ndeba. Sinzi umuntu nabonye ejo ndavuga ngo kibaye gitanzwe ngo umuntu baheraho n'icisekedi. Ariko n'umwe mu batavuga rumwe n'ubutegetsi. Urukiko rwakimuhanije. N'umwe mu batavuga rumwe n'ubutegetsi. Twari turi kuri ibi bya nanga rero. Urumva nanga M23 yo iratangaza ati gufata Goma. Si ibyo biri muri priorite naki. Nanga kaza. Nakati twebwe turafata izi ntara zose na Kinshasa. Ana tukakisekedi ngo ni pumbafu. Rero ni ibintu niho mumubwira ati ni ukuzareba muri Alliance Free Congo na M23 Kiman Pireke kuko tuba tubona ko hari ibintu biba bidahura ntindushaka imbaraga ku wundi tuve muri Congo tujye muri Uganda ndabona inshuti zawe zatangiye kutavuga rumwe. Narakubwiye ko ariko by the way ejo bamwimika mu Kanyarugaba ku bugaba bukuru yavuze ko ngo agiye kurwana na ruswa iri muri PDF. Narwane nayo narwane ne ko ufite imbaraga se nakubwiye ko ngo bafite imbaraga arazimwaye zo kontrola igisirikare cyose. Ariko rero uwe mu maboko meza nibo banamutegura kuza abaperezida kuko urabona aka kavuyo kari mu mashyaka arwanya ubutegetsi bwa Museveni ni ikintu cyiza cyane kuri ku muntu uzakurikira Museveni no kuri Museveni. Navuga ngo hano rero amakuru ari muri NUP ryarindi rya Bobi Wine cyaguranye nuko wa mudepite washize twakubwiraga wari umwungirije Matias Mpunga yamaze gusohora icyemezo no kimuhagarika. Yari yanavuze ko bamwirukana mu nteko anandikira perezida w'inteko, perezida w'inteko aramubwira ati ibintu byo mwishyaka iwanyu ntabwo birebana n'inteko ukajya ubizana ahangaha harya no mu Rwanda buriya ishyaka yari gusezerera bigenda bite. Hari ubwo numva ku rutonde ni automatic nako kanya ubwo rero muri Uganda nayo makuru ahari rirashyaka uyu mugabo bamuhagaritse. Uyu mugabo abwira itangazamakuru ati ngewe nta gahunda mfite yo kuva muri rirashyaka ati ahubwo narindi gukoramo impinduka ati nibyo nakomeza gukora. Urumva risa naho ari ishyaka risa rigiye gucikamo kabiri. Amashyaka rero ya opposition agenda acikamo gutya. Ibuka ko na Gatondwa asa mu Burundi mu minsi yashize twavugaga ibintu byo gucikamo bamwe bavuga bati ntukiri perezida we baramwirukanye byarembejwe. Uyu rero yazize miliyoni 500 ne kushinga amategeko yamuhaye nk'igihembo imushimira ku bikorwa yakoze. Bobi Wine akamubwira ati ayo mafaranga ni ruswa yasubize undi ati nawacira ugacira akaryo washyize. Ubwo rero niyo politiki ya Uganda. Muri Uganda bafite ibarura rusange ry'abaturage umwaka utaha. Seven yari ari gusaba abaturage ati muzavugisha ukuri bantu banyu. 2026 bakagira amatora. 2026 bakagira amatora. Ejo banafungura banki y'abasilamu ya mbere muri Uganda. Banki idasaba inyungu ku nguzanyo. Byita riba. Ihombye murahombana. Inyungu ku nguzanyo ni haramu byo bintu ntabwo tubyemera. Barashidi na bagenzi bacu. Ukuyiguriza kuri mo cash. Ariko barano jya. Kwa system. Sinzi n'icyo mfa nabo. Ntabwo bajya bayaguha. Ntabwo bajya bayaha. Dusoze ngo ko bimurinde. Dusoze muri Israheli. Muri rwa rukiko rwa ICJ, International Court of Justice. Yategetse Israheli kwemera ko imfashanyo yinjira muri Gaza. Kuko mu minsi abantu b'abanye Palestina barapfa abanye Gaza. Abantu bakuru n'abana bishwe n'inzara kubura amazi kandi bavuze ko nabyo bashobora kubifata nk'ibyaha by'intambara biriya. Yashua. Rero yabasabye ko batanga inzira ibiribwa bikagera ku bantu.
siraheri kuyisaba nsigaye mbona ari uko nje gukoresha terime ari utaka bwisezerano igihugu cy'isezerano kuyisaba nsigaye mbona ari ngo ku buryo ukora kuko nta kintu na kimwe barayisaba ngo ikurikize ikurikiza yamaze kwiimpoza igaragaza ko nta wagira icyo ayisaba uwari we wese witwa Roni na nibyo bihugu muyirimo iravuga ko akagabanyegaza bafite gaterwa na Hamas atari igatero abaturage bamaze gupfira muri ya ntambara barenga 132 yeah aho ngabo bose ni Hamas ikwiye kubishyira ku mutwe wayo yego karuta kandi karaka sadihero twageze tugaruka kuri bya bindi by'uburyo barimo barabaha ibyo kurya bimanuye hejuru hapfuye 18 ubushize umva rero ko Israel isa nkaho ititeguye nubundi kwirengera ibyo byose by'uburyo batangamo imfashanyo n'iki babizana uko bashaka cyabarurere imyambaro igiye kumara igice cy'umwaka tutari mu kwa 10 tujye kugera mu kwa 4 urumva nayo uburyo yari yiteze kuyarangiza intambara mu gihe gito yumva ko Hamas intambara gifite siko yabisanze yagakwiye kubishaka indi alternative ku mpamvu z'abaturage kandi nawe noneho imbere mu gihugu ntiyorohewe n'imyigaragambyo y'abaturage cyane abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwe n'abafite imiryango n'imiryango ifite abantu babo bari muri Palestine bafashwe na Hamas gusa nanone icyemezo cy'izi nkiko yisira ikeneye umucunguzi mushyashya hari nibyo abantu bavuga biragaragara ko nta muntu bamugana ukiri ntuza wisi na mu police gifite ko abantu barapfa abantu bose barebera nta muntu wagira icyo akora ahubwo intambara iraguka irajya muri Liban irajya muri Syria kuko buri munsi wumva ko yarasheyo Amerika ngo iri kubaka cya cyambu kizagifasha abantu kubona ibiryo kiriya cyambu kizarangira hashize nk'umwaka intambara irangiye ikindi twabwira mu makuru ya none nuko muri Sudani y'Epfo amashuri agiye kongera gufungurwa yavuze minisitiri w'ubuzima yavuze ko umwihariko ugomba gushyirwa ku hantu hagizweho ingaruka cyane n'ubushyuhe ariko amasomo azajya akorwa cyane mu gitondo abana bakinire mu ishuri bicungiwe hafi none gufunga amashuri wa mugani atiriza abana kugira gute ari umwana uhereza vakansi itagenwe ntagaruke cyane hari n'ugenda muri vakansi ntabwo uzariwe no mu Rwanda nawo n'ibiruhuko bigeze mu gutangira abayobozi b'inzego z'ubuzima baragarutse bose musubire ku ishuri ngire mute hano rero noneho ibazanye hari ikibazo nk'iki ngiki n'iki kugaruka babigira muri Burkina Faso ku nshuti yawe yitwa Traore rero nabo bongereye ingamba zo kubiye bidasanzwe zo kurwanya aba jihadiste byagomba kurangira kuri 18 z'ukwakane ariko bongereho umwaka ubwo ni nacyo gituma nyine Traore niba ari n'icyo gihe agombaga kuba ikintu kidasanzwe se gikorwa muri ibi bihe n'igice yebyo ni kuvuga ngo umuntu wese uri muzima ugomba kujya kurwanya iriya bitwe yitera mu myaka 18 uri muzima ugomba iyo baje bakubwira ati fata imbunda tugende ntabwo wanga abatavuga rumwe rero bati nitwe gushyiramo benshi kugira ngo tupfire areka buri icyo kintu bamunenga umugani wawe rero ubwo n'amatora byarangiye ubwo yongera ibihe bidasanzwe ntabwo wakoresha amatora igihugu kiri mu bihe bidasanzwe ayo buriya turabura kurusha imyaka ingahe ahubwo ndamuruta ntabwo arabizi wowe uri kuvuga uri gutegeka igihugu mwavukiye bamwe bahawe impano zo kuba abandi bahawe impano zo kuba n'ubu twese perezida si umwanya umwe none se gutandukana ngenda na groupe WhatsApp nyobora reka reka arimo arategeka hanyuma ahubwo ibaze yavutse Museveni ari perezida ba Paul Biya bo umenya bo mu byanyi n'inshuri zirindwi hanyuma muri Senegal umushuti wawe ararahira Basiru ararahira tariki ebyiri tariki 15 ashyireho guverinoma hari naho umunsi wa nyuma Makisa ari mu office byiza kwa kane ahuye ejo na ntuza hari umushuti wawe Sonko baraganira rwose nta kibazo Sonko mu vice presida abantu bari kuvuga ifoto yabo ari batatu presida cyuye igihe Prezidu ugiye igihe Maxar Prezidu ugiye kujyaho Basiru na boss wa oya boss wa Prezidu ugiyeho no bavuga ngo ni Prezidu mu buraki Prezidu ufite boss akaro we kazamwica mu mutwe ya bwo no bavuga ngo ni ufite boss wabonye muri South Africa ko zuma yarusimbutse yarusimbutse yasimbutse rw'ubuzima ariko rwa politike rwamufata ya impanuka ngiye kwiyamamaza nubwo buriya bwa hari ibikorwa hari amatora rusange bwa mbere
INC yagiye kurega mu rukiko uvuga ati ishyaka rya Zuma ntabwo dushaka kuziya mu INC yaratsinze aho INC yaratsinze warebwiye ati wowe ufite uno ufite monopoli y'ukugira ishyaka hano ati reka ishyaka riremewe umukono ati riremewe bazuma bakoma amashyi ariko umunsi urukiko rwasohoye itanga icyemezo ruvuga ko Zuma atiyamamaza kuko yafunzwe igihe kirenze ryatanga umukandida rikazaniye amazo mu matora y'abadepite bakurikirana hafi rero politiki ya South Africa bavuga ko uno mwaka mu matora yaho icyaka INC rishobora kutagira 50% mu matora rusange bwa mbere mu mateka nabonye muri ntuza muri South Africa hari ikibazo cy'umuriro kiriya kibazo ngira ngo cyagiye gikora aho abategetsi benshi ba South Africa ariko bari bakiboneye intuza igisubizo ikindi hari ibibazo by'urugomo muri South Africa no muri Tanzania n'ibyo birenga 5 hanyuma muri kiriya gihugu uyu munsi habaye impanuka ipfiramo abantu 45 harakora ku mwana w'imyaka 8 impanuka yari ikomeye tugenda dusoza mu Burundi bari kubarura abanyamahanga gusa n'abanyamahanga bavuga ati bikozwe bitunguranye bitunguwe bitanateguwe umva kubarura abanyamahanga gusa kandi barura rusange ari barigomba gukorwa ku batuye baheruka gukora oya barikora ariko ubundi muri East Africa bari baruvuze ko bazajya barikorera rimwe nyuma y'imyaka 10 Tanzania irarikora umwaka ushize u Rwanda rurarikora Uganda izarikora umwaka utaha Burundi gahunda yayo na Congo ntabwo izo Barundi haba usikongo haba naho impunzi 180 ziganjemo abanyekongo hari n'abandi bende baba barahunze nk'abo mushuti wa kapiteni Traore bakaza mu Burundi Traore si umwatangiye kumuhunga kandi ubwo azamara imyaka 10 igihugu cyose gisigaye mu bangane twagerageje gushaka umuntu wo mu Burundi ngo tumubaze ibijyanye no kuba bari kubarura abanyamahanga ariko ntabwo biradushobokera kabaye tumenye bigamije ikibarura abanyamahanga. Ni impamvu z'umutekano. Kandi kindi nabonye umuyobozi mu biro bya perezida. Umunyamakuru amubaje ati u Rwanda muri kuganira. Ati wapfite nta biganiro bihari pe ati naba nkubeshya. Ati se bundi muganire mwaganira iki? Ati byo twagarara u Rwanda rurabizi n'ubundi n'ukuduha ba. Abagerageje. Abajenerali Nyombare n'abandi ati nicyo ngicyo tuzajyana ku meza. Ati nta n'igishyashya gihari. Ati kuko niwo mutima w'abantu badutera. Abantu twasoreza ha? Adusoreza natwifuriza abantu weekend ndende nziza. Kuwambere ariko twebwe turabaduhari. Cyane. Reka tubashimire kwa mwari mudukurikiye tubashimira ko mukomeza kubana natwe. Mbona abantu bo muri Taiwan badukurikira. Yego, tubashimire cyane. Yego, Korea y'Epfo. Ni Taiwan ni Thailand. Iherutse kwemeza. Za bintu temera. Za mariage temera. Ni Thailand. Taiwan rero ni babandi bari ku Bushinwa gutya Bushinwa bavuga ngo baranabacu bati bavuguye abandi bati turigenga. Ndamana na muri Korea ya Ruguru hari umuntu ejo ndi wanyandikiye muri Korea ya Ruguru ambwira ko kurikira ibiganiro byacu hari umu engineer uriyo. Korea ya Ruguru. Ubwo turamukeje cyane. Ariko abikurikira cyane cyane ngo yari mu ndege agenda kuko ku butaka biragoye. Ku butaka. Ku butaka usoma ibinyamakuru bizwi ukajya kuri YouTube. Ntezi ni yaciremewe ariko muri Korea ya Ruguru bajye bayisura. Kimu dufitanye amasezerano y'imikoranire. Reka dusoze rashe. Yes. Kende nziza rero. Kuri twese. Harya igisibo tuzagisoza ryari? Iminsi iracyahari. Iminsi iracyahari. Tuzahari igipira burya ariko kwirayidi ntuzaza wambaye ya ngofero kaje. Ubuze kwirayidi barakora. Tuzakora. Tugomba kubwira. Kwirayidi numva wazazana umuceri ugashyira hano. Tugakora turimo turana. Harya ni ugufutura ubwo cyangwa ni ukugira ngo. Oya ni ukurangiza igisibo. Urabitwemereye cyangwa. Hari inyama nkunda z'abasilamu ufata gutyika ubona irimo irava ku igufa. Irimo irikuraho. Irimo irikuraho ziriya nyama wazazizanye. Tureke gahunda z'ibiryo murakoze. Ngaho. Ibinyamakuru n'ibitangazamakuru none ariko tushaka kuyasesengura.
Sio bantu umuntu atibwiriza no kwishyura ibyo asabwa muri uwo muryango. No Burundi nabonye hari amadeni ngo Rwanda rwagiye ru. Ese Kongo yese yishyurayo? Nayo iracyafite ibibazo byo byo Kongo ariko nta nubwo yiyumva mu East Africa. Kuva kuwa mbere kugeza kuwa gatanu kuri Primo Media Rwanda.